Mwongeye kwirirwa muraho neza ndetse ko dahuje amasaha mwaramutse neza ndetse ngo ibisanzwe uyu munsi ngarutse mazana izambi cyakozwe aho tugiye kwireba hamwe ibibazo byari byatanzwe nk'ibisanzwe rero buri wese nafite agapapuro n'ikaramu aho ngiye kuzajya mbasomera ibibazo nawe ukandika ku gapapuro kawe igisubizo cy'ukuri kugira ngo uze kureba amanota wari bugire muri ikizamini cyakozwe. Aho wifuza ko twagufasha wifuza code za primaire provisoire duhamagare cyangwa se utwandikire ni 078 021 466 cyangwa se ukaduhamagara kuri 072 688 5540 watsanga kuri Google aho uri bwandikemo wa3.ibyapa.com nawe ugafungura konte ukazajya wihugura ku minota ukoresha iminota 20 nko kizamini kuri polisi kimeze. Igihe bikugoye gufungura konte twandikire kuri WhatsApp tugufashe cyangwa se uri muri comment ni comment ya mbere nawe ukandeho irakohereza ushobora gukorera ibizamini mu buryo bukoroheye. Mbere ko utangira utarakanda kuri subscribe kanda kuri subscribe like share comment kugira ngo tuzadukosora ikizami uzajya tukibona bikoroheye utiriwe ujya gushakisha. Hano ni cyose ya mbere kiravuga ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga iyo ubonye iki cyapa kikubwira iki cyangwa se kikuburira iki? Ni mpande eshatu umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ikirango mu ibara ry'umukara. Ese iki cyapa kivuga iki? A. Ahegereye umuhanda unyerera. B. Imbere ipine ryapfumutse. C. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. D. Imbere hari ahatangirwa serivisi. Ese urabona igisubizo hano ari ikihe? Ese iyo ubonye icyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kikubwira iki? Ese ni A. Ahegereye umuhanda unyerera. B. Imbere ipine ryapfumutse. C. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. D. Imbere hari ahatangirwa serivisi. Ese urabona igisubizo ari ikihe? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni C. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. Igihe ubonye kiriya cyapa jya umenya yuko kikubura yuko imbere aho werekeza hari icyago kidasobanuye ukundi. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. Igisubizo ni C. Twikomereze n'ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri kiravuga ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. Ese imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. Ese ni hehe? A. Mu nsisiro cyangwa ahandi hose. B. Ahegereye inyamaswa zikurura. C. Hafi y'amatungo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona igisubizo ari iki? Ese ni A. Mu nsisiro cyangwa ahandi hose. B. Ahegereye inyamaswa zikurura. C. Hafi y'amatungo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona igisubizo ari iki? Twandika agapapuro. Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Twandike. Hano igisubizo ni A. Ni mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Imburira zimurika zemerewe gukoreshwa mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Igisubizo ni A. Twikomereze na gatatu. Ubona ari kwibutsa kanda kuri subscribe like share comment kugira ngo uzadukosora ikizami uzajye tukibona bikoroheye utiriwe ujya gushakisha. Ikibazo cya gatatu kiravuga ngo ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwarumo ruke ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. Ese ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwarumo ruke ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. Ese ni ibihe bipimo? A. Metero imwe na santimetero 25. B. Santimetero 30. C. Santimetero 75. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo.
ese wowe urabona ni igisubizo ari ikihe? Ese ni A, metero imwe na santimetero 25, B, santimetero 30, C, santimetero 75, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike ku papuro, ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike hano igisubizo ni B, santimetero 30. Igisubizo ni B, ni santimetero 30. Ahangaha iki kibazo hari igihe igisubizo kiba ari A, kikaba ari metero imwe na santimetero 25. Biba bakubajije gute rero sasa? Baba bakubajije ngo ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande. Idafite akanyabiziga ko ku ruhande, kimwe n'ubwa rumoruke ikuruwe na bene icyo kinyabiziga, ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. Icyo gihe aba ari metero imwe na santimetero 25. Iyo ari ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande, aba ari metero imwe na santimetero 25. Naho iyo ari ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande, aba ari santimetero 30. Igisubizo hano mu byo batubajije ni B, ni santimetero 30. Ndatekereza ko igihe wahuye nacyo kitazakugora, ndetse uzarushaho kugisubiza kandi neza wanashishoje. Ikibazo cya kane kiravuga ngo uburebure n'ubutandukane bw'uduce tw'umurongo ucagaguye buzaba ku buryo bukurikiranye hagati ya. Ese uburebure n'ubutandukane bw'uduce tw'umurongo ucagaguye, umurongo ucagaguye ni wa murongo uguhereza uburenganzira bwo kunyuranaho, buzaba ku buryo bukurikiranye hagati ya. Ese haba harimo intera ingana gute? A, metero imwe na santimetero na metero ebyiri no hagati ya metero 3 na metero 15. B, metero imwe na metero 5 no hagati ya metero 3 na metero 15. C, metero 3 na metero 5 no hagati ya metero 10 na metero 20. D, metero 2 na metero 4 no hagati ya metero 10 na metero 15. Ese wowe urabona hano igisubizo ari ikihe? Iyi mirongo twamaze kumenya iyo ariyo. Ese bukurikiranye hagati ya metero zingahe? Ese bukurikiranye hagati y'ibipimo bingana gute? Ese ni metero 1 na metero 20 no hagati ya metero 3 na metero 15? Cyangwa ni B, ni metero 1 na metero 15 no hagati ya metero 3 na metero 15? C, metero 3 na metero 5 no hagati ya metero 10 na metero 20. D, metero 2 na metero 4 no hagati ya metero 10 na metero 15. Ese wowe urabona ni igisubizo ari ikihe? Twandike ku papuro, hano igisubizo ni B, ni metero 1 na metero 5 no hagati ya metero 3 na metero 15. Igisubizo ni B, metero 1 na metero 5 no hagati ya metero 3 na metero 15. Nicyo gisubizo cy'ukuri. Igisubizo ni B. Twikomereze na gatanu. Mbona kwibutsa ko bitakirimo kwigira mu ishuri, watwandikira kuri WhatsApp tukagufasha izo uherereye, utiriva mu mirimo yawe cyangwa se utiriva mu byo ukora, cyangwa se tukagushyira kuri groupe y'abana banyeshuri dufasha umunsi ku munsi, nawe ugakora amateste ukihugura ukagana intsinzi mu gihe gito. Ikibazo cya gatanu kiravuga ngo niki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Ese igihe ushaka kunyuranaho ni ibiki wakwirinda? Ni ibiki biri ngombwa wakwirinda? A, nyuma y'ikoni ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. B, mu muhanda w'icyerekezo kimwe. C, aho utagomba kurenza ibirometero 30 mu isaha. D, ugeze mu muhanda utaringaniye neza. Ese wowe urabona hano igisubizo ari ikihe? Muri ibi ngibi baduhaye urabonamo igisubizo ari ikihe? Ese ni A, nyuma y'ikoni ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. B, mu muhanda w'icyerekezo kimwe. C, aho utagomba kurenza ibirometero 30 mu isaha. D, ugeze mu muhanda utaringaniye neza.
ese muri ibi ngibi ni iki wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Twandike agapapuro. Hano ikintu uba ugomba kwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho ni a, nyuma y'ikoni ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. Kunyuranaho mu ikoni ntibyemewe. Uba ugomba kwitonda rero ugategereza ugaca nyuma y'ikoni ndetse ukanategereza uburyo bwo kunyuranaho, ukabona niba ufite uburyo bwiza bwo kunyuranaho cyangwa se niba aho uri bikwemerera kunyuranaho. Twikomereze na gatandatu iravuga ngo niki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga niki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Ku bantu batasobanukiwe n'ibimenyetso byo mu muhanda, jya kuri YouTube wandikemo ibimenyetso byo mu muhanda n'ubusobanuro bwabyo. Teacher Nkotanyi byose urabibona. Nibikugora nyandikira kuri WhatsApp umuhereze link yabyo, nawe ugenda ubyige umenye ubusobanuro bw'ariya matara uko ari 3. Twandike agapapuro. Ese niki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Ese wakora iki? A, kongera umuvuduko. B, kugumana umuvuduko wari uriho. C, kwitegura guhagarara. D, gufata feri cyane. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Ese ni A, kongera umuvuduko. B, kugumana umuvuduko wari uriho. C, kwitegura guhagarara. D, gufata feri cyane. Ese wakora iki? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni C. Igihe usanze muri iriya tara ry'umuhondo uba ugomba kwitegura guhagarara. Igisubizo ni C. Uba ugomba kwitegura guhagarara. Twikomereze n'ikibazo cya 7. Mbonera kwibutsa ko abantu bari hanze nawe kwigura byemerewe, wakwigiraho uherereye, wakenera kuza ukatubwira tukakwandikira mu bazakora kugira ngo nuramuka ushaka gusubirayo uzasubirane uruhushya rwo mu Rwanda, kuko ni international, aho warukoresha hose ruremewe. Ikindi cyongerewe ukeneye no gukora ibizami byaho uherereye, uratwandikira igihe ururimi rukugoye tukagufasha mu buryo bukoroheye ku buryo nawe uzapasinga ibizamini byaho uherereye utiriwe uvunika cyangwa se utiriwe ujya no mu ishuri. Ikibazo cya 7 kiravuga ngo uri umuyobozi wa velomoteri, uhuye n'umwana cyangwa se n'umwe mu nshuti zawe akagusaba ko wamutwara ukamusiga ku wundi muhanda uri imbere wenda urugero, kandi uwo mwana akaba afite imyaka 18 ariko nta ngofero ya kabiri yindi yabigenewe ufite yawe mbega wenyine ku giti cyawe wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, wamutwara? Ese uwo mwana wamutwara cyangwa se iyo nshuti yawe wayitwara? Ese uri umuyobozi wa velomoteri, banza ubyiyumvishe ko ari wowe umuyobozi wa velomoteri igihe uri ku kizamini ugahura n'umwe mu nshuti zawe akagusaba ko wamutwara ukamusiga ku wundi muhanda uri imbere. Ese kandi uwo mwana akaba afite imyaka 18 ariko nta ngofero yindi cyangwa se 18 no kurenga, kandi nta ngofero yindi yabigenewe ufite, wamutwara? Tuzi ko mu muhanda ari ugushishoza, twajya no gusubiza tugashishoza. Ese twamutwara? A, yego. B, yego usibye urugendo rurerure. C, yego usibye urugendo rugufi. D, oya. Ese wowe urabona hano igisubizo ari iki? Ese wakora iki? Twicaye ku kizamini twakora iki? Ese twahitamo A, yego, cyangwa ni B, yego usibye urugendo rurerure. C, yego usibye urugendo rugufi. D, oya. Ese urabona hano igisubizo ari iki? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni D, oya. Ntabwo wemerewe kumutwara udafite ingofero yabigenewe ya kabiri, casque. Ntabwo uba wemerewe kumutwara. Igisubizo ni D, oya. Ntabwo uba wemerewe kumutwara. Twikomereze n'ikibazo cya 8. Ikibazo cya 8 kiravuga ngo mu gihe ukurikiranye na rumoruke ni ukubera iki ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo? Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, ese nk'umuyobozi wa velomoteri, ese nk'umuyobozi w'ikinyamitende,
mu gihe ukurikiranye na romoruke, ni iyihe mpamvu? Ni ukubera iki ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo? Urumoruke ni iki? Urumoruke ni biriya binyabiziga bikururana, biriya binyabiziga bikururana nibyo urumoruke. Ese igihe ukurikiranye nawe, ni iyihe mpamvu ugomba gusiga umwanya uhagije? A, bituma ubasha gukata ikorosi vuba cyangwa se ikoni. B, bifasha umuyobozi wa rumoruke kukureba mu ndorerwamo. C, bifasha rumoruke guhagarara byoroshye. D, bikurinda umuyaga. Ese wowe urabona ni igisubizo ari ikihe? Ese ni A, bituma ubasha gukata ikorosi vuba, cyangwa ni B, bifasha umuyobozi wa rumoruke kukureba mu ndorerwamo? C, bifasha rumoruke guhagarara byoroshye. D, bikurinda umuyaga. Ese urabona ni igisubizo ari ikihe? Twandike papuro. Hano igisubizo, impamvu tuba tugomba gusiga umwanya uhagije hagati yacu na rumoruke cyangwa se inyuma, igihe turi inyuma yayo, ni ukugira ngo bifashe umuyobozi wa rumoruke kutureba mu ndorerwamo. Nituramuka tumuha ibimenyetso runaka abibone bimworoheye, nawe naduhereza ikimenyetso tukibone bitworoheye. Bifasha umuyobozi wa rumoruke kukureba mu ndorerwamo. Biba byiza rero gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo igihe uyikurikiye. Twikomereze n'ikibazo cya 9. Ikibazo cya 9 kiravuga ngo mu gihe uri mu rugendo rurerure mu muhanda uromberejeho ibice byinshi, niki wakora mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi? Ese mu gihe uri mu rugendo rurerure mu muhanda uromberejeho ibice byinshi, niki wakora mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi? Ese wakora iki? A, gucuranga umuziki cyane. B, kwihuta cyane kugira ngo usoze urugendo vuba. C, kuva mu muhanda uromberejeho ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona ni igisubizo ari ikihe? Ese ni A, ni ugucuranga umuziki cyane, cyangwa ni B, kwihuta cyane kugira ngo usoze urugendo vuba? C, kuva mu muhanda uromberejeho ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Ese wakora iki? Ese ni A, cyangwa ni B, cyangwa ni C, cyangwa ni D? Twandike papuro. Ese wakora iki? Twandike hano igisubizo ni C. Tuba tugomba kuva mu muhanda urombereje ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye, byaba ngombwa ukaryama ukaruhuka. Nyaboneka mu rwego rwo gusigasira ubuzima bwawe no kurinda amagara yawe, biba byiza uvanye ikinyabiziga cyawe mu muhanda urombereje ibice byinshi ugahagarara ku ruhande, byaba ngombwa ukaryama ukaruhuka. Igisubizo ni C, kuva mu muhanda urombereje ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye, byaba ngombwa ukaryama ugasinzira. Twikomereze n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kiravuga ngo kuki ugomba gucana amatara mu gihe hatangiye kwijima? Ese ni iyihe mpamvu tugomba gucana amatara mu gihe hatangiye kwijima? Mbonera kwibutsa ko twabazanira urubuga rwagufasha kwihugura umunsi ku munsi, aho ushobora kujyaho ugakora amateste menshi wifuza ku munsi, ugasoma dokima igazeti, ndetse ukareba na video zisobanura ibyo bintu birimo, nawe bikagufasha kugera ku ntsinzi mu gihe gito. Aho urwo rubuga ukoresha iminota 20 nk'uko ikizamini kiba kimeze kuri polisi, ndetse n'ibizamini tuba twagiye dukosora tutashyize hano kuri YouTube, byose tubishyiraho kugira ngo nawe ubyihugureho, urebe amanota wagiramo, system ikagukosora ikaguhereza ibisubizo by'ibyo umaze gukora, ndetse n'amanota uko umunsi ugenda uza, nawe ukareba ko ugenda wiyongera cyangwa se urushaho gusobanukirwa n'amategeko y'umuhanda mu gihe gito. Bikugoye twandikire kuri WhatsApp tugufasha. Ikibazo cya 10 cyavugaga ngo kuki ugomba gucana amatara mu gihe yatangiye kwijima? Ese ni iyihe mpamvu? A, ni ukugira ngo akareba muvuduko kagaragare neza. B, ni ukugira ngo abandi biborohere kukubona. C, ni ukugira ngo ujyane n'abandi bayobozi b'ibinyabiziga
D. Kuko amatara yo mu muhanda arimo kwaka. Ese wowe urabona ari iyihe mpamvu tugomba gucana amatara igihe yatangiye kwijima? Ese ni ukugira ngo akareba muvuduko kagaragare neza? Cyangwa ni B, ni ukugira ngo abandi biborohere kukubona? Cyangwa ni C, ni ukugira ngo ujyane n'abandi bayobozi b'ibinyabiziga? Cyangwa ni D, ni kuko amatara yo ku muhanda arimo kwaka? Ese wowe urabona ari iyihe mpamvu? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni B. Impamvu tugomba gucana amatara mu gihe yatangiye kwijima ni ukugira ngo abandi bakoresha umuhanda biborohere kukubona. Ni ukugira ngo abandi bayobozi b'ibinyabiziga cyangwa se abandi bantu bose bari mu muhanda biborohere kutubona. Igisubizo ni B, kugira ngo abandi biborohere kukubona. Twikomereze na 11 iravuga ngo niki wakora igihe utabona neza usubira inyuma? Ese igihe uri gusubira inyuma niki wakora kandi utari kubona neza? Twandike agapapuro. Ese wakora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A. Kumanura ikirahure cy'imodoka ureba inyuma. B. Gufungura umuryango w'imodoka ureba inyuma. C. Gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora. D. Gukoresha akareba nyuma kakwegereye. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A, uba ugomba kumanura ikirahure cy'imodoka ureba inyuma? Cyangwa ni B, ni ugufungura umuryango w'imodoka ureba inyuma? Cyangwa ni C, gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora? Cyangwa ni D, gukoresha akareba nyuma kakwegereye? Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike agapapuro. Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Twandike. Hano igisubizo ni C, ni ugushaka umuntu uri hanze y'imodoka cyangwa se hanze y'ikinyabiziga cyawe ukuyobora. Uba ugomba gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga akakuyobora ukabona gusubira inyuma utekanye. Igisubizo ni C. Twikomereze na 12 iravuga ngo mbere yuko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga cye cyangwa se ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Ese muri uyu muhanda mbere yuko wowe muyobozi w'ikinyabiziga ukata ibumoso mu nzira nyabagendwa, ni hehe ikinyabiziga cyawe kigomba kuba kiri? Ese kigomba kuba gihagaze hehe? Twandike agapapuro. Ese ni A, ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B, ni gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C, mu ruhande urwo ari rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D, ni mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Ese urabona igisubizo ari iki? Twandika agapapuro. Ese ni A, ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa? Cyangwa ni B, gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa? C, ni mu ruhande urwo ari rwo hagati mu nzira nyabagendwa? D, ni mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa? Ese urabona hano ikinyabiziga cyawe cyaba gihagaze kugira ngo bikorohere gukata neza ibumoso cyangwa se kwerekeza ibumoso? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni B, gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Gusa iburyo bwo hagati bw'inzira nyabagendwa. Ikinyabiziga cyawe niho kigomba kuba kiri. Twikomereze na 13 mboneraho kwibutsa ko ishimwe rya mbere no kubisangiza inshuti zawe. Igihe wize ukabona biri kugufasha, nawe bisangiza inshuti zawe, bishyire kuri stati yawe ya WhatsApp, bishyire muri magroupe ya WhatsApp urimo, kugira ngo urusheho gufasha n'abandi gusobanukirwa ndetse no kumenya amategeko y'umuhanda. Gutsinda ukabyihererana yego ni byiza ku giti cyawe, ariko no kubisangiza inshuti zawe kugira ngo nazo zimenye byinshi ku mategeko y'umuhanda ndetse nasobanukirwe nabyo ni byiza. Kuva ku ntambwe imwe ujya ku yindi ni icyerekezo cyiza. 13 iravuga ngo ubwikorezi ntarengwa bwemewe kuri buri mitambiko ifungirwaho ibinyabiziga cyangwa se ibiziga bine ku mitambiko ibiri ikururanye ni. Ese n'ubwikorezi bungana gute? Ubwikorezi ntarengwa bwemewe kuri buri mitambiko ifungirwaho ibiziga bine ku mitambiko ibiri
ikurikiranye ni A. Toni 16, B. Toni 8, C. Toni 10, D. Toni 24. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Ese ni A. Toni 16, B. Toni 8, C. Toni 18, 10, D. Toni 24. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona ni igisubizo ari iki? Ese ni toni zingahe? Twandike hano igisubizo ni A. Ni toni 16. Igisubizo ni A. Toni 16. Twikomereze na 14. 14 iravuga ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga iyo ubonye iki cyapa kikubwira iki? A. Kunyuranaho bikorerwa iburyo gusa. B. Umuhanda uyoberejwe iburyo. C. Kata iburyo gusa. D. Umuhanda munini urasukira ibumoso. Ese uyibonye icyapa kikubwira iki? Kiri mu ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango mu ibara ry'umweru. Ishusho ni uruziga, ubuso ni ubururu, ikirango mu ibara ry'umweru. Ese iki cyapa kikubwira iki? Ese ni A. Kunyuranaho bikorerwa iburyo gusa. B. Umuhanda uyoberejwe iburyo. C. Kata iburyo gusa. D. Umuhanda munini urasukira ibumoso. Iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa bitegeka. Ese kiragutegeka iki? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni C. Kata iburyo gusa. Kiragutegeka gukata iburyo gusa. Nta handi hantu wemerewe gukata, ni iburyo gusa. Igisubizo ni C. Kata iburyo gusa. Twikomereze na 15. 15 iravuga ngo wegereye inzira y'abanyamaguru ugasanga bategereje kwambuka, ugomba gukora iki? Ese igihe wegereye inzira y'abanyamaguru ugasanga bategereje kwambuka, ese wakora iki wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A. Kureka abakuze n'abafite ubumuga bagatambuka mbere. B. Kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. C. Gukoresha amatara abamenyesha kwambuka. D. Gukoresha ibimenyetso by'amaboko bibemerera kwambuka. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Twandika agapapuro. Ese ni A. Nukureka abakuze n'abafite ubumuga bagatambuka mbere. Cyangwa ni B. Nukugabanya umuvuduko witegura guhagarara. C. Gukoresha amatara abamenyesha kwambuka. D. Gukoresha ibimenyetso by'amaboko bibemerera kwambuka. Ese urabona ni igisubizo ari ikihe? Twandike agapapuro. Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni B. Uba ugomba kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. Igisubizo ni B. Uba ugomba kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. Twikomereze na 16. Mbonera kwibutsa ko igihe ugiye ku kizamini nyaboneka itwaze indangamuntu yawe. Nta kindi kintu cyemewe gisimbura indangamuntu, yaba ari fotokopi, yaba ari pasiporo, yaba ari ifoto y'indangamuntu, ndetse niyo yaba ari igisimbura indangamuntu, ntabwo cyemewe. Ahubwo indangamunzi iremewe. Indangamunzi ziremewe n'indangamuntu, nta kindi kintu kiriho cyabisimbura igihe ugiye gukora ikizamini. Yewe niyo waba ufite perime ntibyemewe, ugomba kugenda ufite n'indangamuntu. Twikomereza na 16. 16 iravuga ngo ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Ese ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Wowe muyobozi w'ikinyabiziga, wowe turi kwigana ubu ngubu uri umuyobozi w'ikinyabiziga, ese ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Nyandikira ku gapapuro kawe. Ese ni A. Ni ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda, cyangwa ni B. Ni kunyuranaho ntibyemewe, cyangwa ni C. Ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda, cyangwa ni D. Ku gisate cy'ibumoso cyangwa iburyo. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Ese ni A. Ni ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. B.
kunyuranaho ntibyemewe. C. Ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda gusa. D. Ku gisate cy'ibumoso cyangwa iburyo. Ese urabona igisubizo ari iki? Twandike papuro. Hano igisubizo ni A. Ni ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. Igisubizo ni A. Ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. Twikomereze na 17. Mboneraho kwibitsa ko intego twihaye mu nshingano twihaye cyangwa se mu byo twiyemeje mbere yo kwiga no gusenga, nyuma yo kwiga tugasenga, twajya no ku kizamini twiragiza Imana, twanasoza gukora ikizamini tukayishimira, ndetse kuba yatugejeje aho ngaho tugihumeka umwuka buzima tukayishimira, tukagerageza no kwiyaturiraho ibyiza, kuko uko wiyaturiraho ibyiza niko Imana ibiguheramo umugisha, byinshi bikatugarukira ari ibyiza n'imigisha. Rero nyabuneka ntukavuge ko ugiye kugerageza amahirwe. Oya, iwacu ntitugerageza amahirwe, ahubwo tuba tugiye kugenda kuzana provisoire zacu, perime zacu, polisi iba yaratubikiye. Niba uri gusenga ujye unabisengera, niba uri kwiga ujye ubisengera, niba uri gukora ikizamini nabyo ubisengere, Nyagasani azabiguheramo umugisha. 17 iravuga ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese iyo ubonye icyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kikubwira iki? Ese igihe utwaye imodoka yawe, igihe utwaye moto yawe, ukabona kino kinyabiziga, nako kino cyapa cyakubwira iki cyangwa se kigusobanurira iki? A. Birabujijwe guhindukira. B. Birabujijwe gusubira inyuma. C. Umuhanda unyerera imbere. D. Ntibyemewe kugendera mu byerekezo byombi. Ese urabona hano igisubizo ari iki? Ese ni A. Birabujijwe guhindukira. B. Birabujijwe gusubira inyuma. C. Umuhanda unyerera imbere. D. Nta gisubizo ntibyemewe kugendera mu byerekezo byombi. Ese urabona hano igisubizo ari iki? Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Twandike agapapuro kacu. Hano igisubizo ni A. Birabujijwe guhindukira. No U-turn. Igisubizo ni A. Birabujijwe guhindukira. Twikomereze na 18 iravuga ngo iyo ikinyabiziga cyikoreye ibintu bidashoboka ko cyangwa se bidashoboka kugabanywa, icyo gihe imizigo ntishobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese iyo ikinyabiziga cyikoreye ibintu bidashoboka ko cyangwa se bidashoboka kugabanywa, icyo gihe imizigo ntishobora kurenza ibipimo bikurikira by'ubugari cyangwa se by'uburebure. Ese ntibishobora kurenza ibihe bipimo? A. Metero 3 ku mpera y'inyuma. B. Metero 2 ku mpera y'inyuma. C. Metero 2.10 ku mpera y'inyuma. D. Metero 1 ku mpera y'inyuma. Ese urabona hano igisubizo ari iki? Ese ni A. Ni metero 3 ku mpera y'inyuma. B. Metero 2 ku mpera y'inyuma. C. Metero 2 na santimetero 10 ku mpera y'inyuma. D. Metero 1 ku mpera y'inyuma. Ese ahangaha iyo bavuze gutya baba bashatse kuvuga iki? Ndabaha urugero rw'imodoka zitwara amaferabeto cyangwa se ibikoresho by'ubwubatsi. Ziriya ferabeto ntabwo biba byoroshye ko ushobora kuzikata kugira ngo zishyire mu modoka zigende neza. Nunazikata ntabwo ziri bukore icyo zakagombye gukora ngo mu buryo bwiza mbega byateganyijwe. Ese ikinyabiziga kibitwaye ntigishobora kurenza ibipimo bingana iki inyuma? Twandike agapapuro, ntekereza ko wagisobanukiwe. Hano igisubizo ni A. Ni metero 3 ku mpera y'inyuma. Igisubizo ni A. Metero 3 ku mpera y'inyuma. Nyabuneka ndongera nibutse abantu dukosorana ibizamini umunsi ku munsi. Igihe uri gukosora ikizamini jya ugerageza wige n'ikibazo uhuye nacyo kugira ngo ubutaha niwongera guhura nacyo uzakimenye n'ikizakunanira. Benshi hari igihe bakosora tugakosorana akagira 18, 20, 10 nangahe, yajya ku kizamini kubera yuko hari ibyo atize ari uko yakosoye gusa, rimwe na rimwe agatsindwa. Akaza akavuga ati narize ariko ndabona ndi gutsindwa. Ahubwo ntabwo wize warakosoye. Niba ugeze ku kibazo fata pause nawe ugisome ucyumve, igihe udafite umwanya nabwo ushobora kutwandikira kuri WhatsApp tukagufasha. 19 twikomereze na 19 iravuga ngo iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye,
uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira. Ese uwo muyobozi agomba gukora iki? Iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira. Ese agomba gukora iki? A. Gushaka umuherekeza. B. Gukurura ikinyabiziga cye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Ese ni A. Ni ugushaka umuherekeza. B. Gukurura ikinyabiziga cye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona ni igisubizo ari iki? Mbonera kwitsokana kuri subscribe, like, share, comment. Kugira ngo nzadukosora ikizamini uzajye uhita ukibona bikoroheye utiriwe ujya gushakisha. Nawe wifuza kwigira kuri WhatsApp, twandikire nawe tugufashe tugushyire muri groupe y'abandi banyeshuri dufasha umunsi ku munsi. Ni kare mu muryango w'abatsinda. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Twandike hano igisubizo ni B. Uba ugomba gukurura akanyabiziga kawe cyangwa se uwo muyobozi agomba gukurura ikinyabiziga cye. Igisubizo hano ni B. Abagomba gukurura ikinyabiziga cye. Twikomereze na 20 ari n'ikibazo cya nyuma. Cyose ya 20 kiravuga ngo ikinyabiziga gishya gikenera cyangwa se gikenera gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? Ese ikinyabiziga gishya gikenera cyangwa se gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? Ikinyabiziga gishyashya, ese ni A. Ni nyuma y'umwaka umwe. B. Nyuma y'imyaka 2. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona ni igisubizo ari iki? Ese ni A. Nyuma y'umwaka umwe. B. Nyuma y'imyaka 2. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike agapapuro. Hano igisubizo ni B. Nyuma y'imyaka 2. Igisubizo ni B. Nyuma y'imyaka 2. Munera gusubiza abantu bibaza amanota bakorera ikizamini, ni gukora ikizamini kiba kiri ku manota 20, gutsinda ni 12. Ubwo mu Busanza cyangwa se n'ahandi hose bagiye kubizajya bagenda babihindura amanota n'ubundi namwe nuko bayashyira ku ijana. Abari 60 ku ijana, gutsinda abari 60 ku ijana. N'ubundi yashyize kuri ho usanga ari 12 kuri 20. Rero nimukagiriye igikuba cyangwa se nimugacika igikuba ngo amanota barayahinduye. Ntabwo bayahinduye, nyaboneka niba yahindura icyo gihe polisi zabitangaza, nimukumva ibintu abantu bose bababwiye. Oya, jushishoza nawe igihe utabonye itangazo rya polisi. Itangazo rya polisi turaritangaza tukarishyira kuri YouTube, tukarishyira ahantu hose ku buryo umuntu wese aribona. Rero igihe utaribonye, nyaboneka niba akagushuke ngo bakubwire ibintu bidashoboka. Ndagushimiye cyane warebye iyi video. Amahirwe masa kuri buri wese ufite ikizamini. Wowe wakanze kuri subscribe, like, share ndetse na comment. Imana nawe iguha umugisha. Nawe wakanze akanyenyeri mu rwego rwo kudushimira. Imana igusubiza aho wavanye. Wifuza ko twagufasha ni 078 0211 466 cyangwa se ukaduhamagara kuri 072 688 5540. WhatsApp kuri TikTok ni Teacher Nkotanyi, Instagram Teacher Nkotanyi, Twitter yo X ni Teacher Nkotanyi na Facebook ni Teacher Nkotanyi. Nawe wifuza ko kwihugura ukoreshe system, ajya kuri Google wandikemo wa eshatu.ibyapa.com nawe ufungure konte wihugure nkuko ikizamini kuri polisi kimeze, usome dogma zirimo igazeti ndetse n'ibindi byagufasha kugera ku ntsinzi. Igiye kubyandika bigoye, reba kuri screen yawe mu ibara ry'ubururu ahanga uruhande rw'iburyo handitsemo wa eshatu.ibyapa.com nawe ari byo ugenda wandike kuri Google yawe. Abenshi nabonye bagenda bakandika ngo ibyapa kwa moya, reba ibyanditse ahanga kuri screen yawe aba ari byo ugenda wandike. Igiye gufungura konte bikugoye mbwira cyangwa se unyandikire ngufashe. Igihe uhuye n'ikibazo nyandikira ngufashe, nicyo mbereyeho. Ni kare mu muryango w'abatsinda. Nawe utaha mu kizamini cy'ubutaha, muhorana Imana ndetse n'amafaranga. Ndabakunda cyane.